Okay, so ndagushimiye wowe wakoze subscription kuri channel yacu ya YouTube. Iyi video irimo n'équipe ya sport ndetse n'équipe ya Magaju imwe mu match yaba institute zo kumutoza wa Rayon ya Mezefe atandukana nayo. Nagaryo kinza n'icyo ngicyo tugishyire hasi, sibyo? Ahubwo nzanye inkuru zitandukanye z'abakinnyi bashobora gutandukana n'équipe y'igikundiro ku Banyarwanda mu mbabarire cyane. Umuntu bita Youssef ndetse na abaka Mugadam aba bose bagara ko bamaze gutandukana n'équipe ya Rayon confirmé sans pro. Abo byararangiye. Umuntu bita Rashid Kalisa, umuntu bita Hiritse Nsinga Ruvumbu, umuntu bita Ojera Kim, umuntu bita Ndekwe Flex. The guys are going too deep crazy. Ibi ngibi ngiye kubikubwira subyo ko naguteguriye video rebi video ariko unumva amajwi niba utandika kwa subscription ubikore biraba risaba cyane. Aya majwi rero yumve arimo information zose yenda reka ngo tinga bavandimwe mushuti wanje Axel ndetse nabanya ubwo yatugira yagerayo no kubitangaza nyine kubitangaza makuru cy'igihugu ni reality ariko nanjye ari izindi information mfite ndi gutegura video ndaza kubika bakorera neza ibintu bigende neza cyane kabisa sharing video yumve neza irangire ni utara kwa subscription uyikore ubundi tunyaruke twumve ibyaribyo reka mbumvise iyi quote ariko mwihanganira amajwi ariko information zirimo cyane kabisa stay tuned video irangire yendo yagenda nareba na TikTok abasore bagendaga gakora kuri umukino wa bakinaga n'amagaju na imwe muri match nziza matches zabaye mu mikino yabanjije kabisa kipe ya Rayon Sport inganya n'ikipe ya Magaju kabisa kuri pere kwita asante zirikanze mu vishe video iyo audio I mean Roger mutonde rero haje no kwiyongeraho uwitwa Boneri umuzamu biro biravugwa ko nawe isaha ni saha agomba ko ushobora kuba yasohokamo hanyuma murabizi ko umuvandimwe Prince we yigiriye muri test muri Latvia byagenze gute yari yayikora se n'unyamuno gushaka makuru tukamenya uko byagenze bazo ni Kalisa baza na Kalisa Kalisa yakoze umwitozo umwe baba basi kibazo kimwe uyu mukinnyi n'umunyarwanda yari ahari kimwamugura hakiri kare ngo tutangirane pre-season uko yaje mu banyu batino nise ko twumvaga tuzagura bidi bati mwakoze ibara batino umukinnyi mwiza yakunze taye ye yakunze uburyo ngo afunge umupira akawutanga neza yakunze batletie ku buryo yaje yaratinze gutangira imyitozo amushyiraho session ebyiri z'imyitozo buri yakoraga imyitozo n'abandi ariko kagira n'imyitozo extra muri gym ya kugitisha kugira ngo ahite agira fitness vuba Kalisa rero n'uri mutoza wasimbuye rero nawe aramukunda cyane nabo vuga yuko ari umukinnyi mwiza cyane so rero kuba Kalisa yajya hanze biroroshye rwose n'umukinnyi mwiza ntagakuze cyane arafite tayari bya kumaze kugira abamasaderi benshi muri champion ya Libya arimo abakinnyi benshi b'u Rwanda n'ubwo nabonye badahamagarwa mu mavubi sinzi ikibazo gihari ni champion ikomeye ihagaze neza bakina ariko wenda uri arimo gutoza tugenda kujya ku mavubi wenda nuko atabazi turaza kubigaruka ariko bayahamagaye nabo ntabazi sio wahamagaye nabyo babyibaza ari wahamagaye ko ntabwo abakotra muri sasa ukaba bamarike ngo ntabwo ari wahamagaye sio wahamagaye use azu ni bareke dusoze ibyariyo tutere duhereza hoteli ndabyo se wundi tujye ku mavubi byarorevze nazi
sari byo se wagera Ojera nabwo bamubonye muri izi match bati turabo twara nibabwiye twashaka ama ibyerekeranye na n'izindi details z'amafaranga kuri Kalisa Rashid ariko Ojera twari babwiye ko ari 180 agomba gutangwaho hanyuma Rayon Sports igatwara 50 Ojera igatwara 30 icyari nuko resigajemo imyanya itatu yo kongeramo ubareye baravuga ngo ntacyo bidutwaye ni tubona amafaranga meza dushaka mu bakinyi tuzaba ari kure n'umuntu abakinyi bahora bahari hanyuma buri myanya itatu sigaye narazagura umusimbura narufumba ari kuvugwa ariko gushaka gusohoka nawe sana isaha mu kwa mbere ahubwo ni gutera uvuma tuvuga ku mwanya wa mbere ariko bo baravuga yuko ngo bazaza na rutayizamo akazana n'umuhinga n'umediateur ndoke n'iyo myanya n'umuntu ushaka kuva mu bakinyi amise ariko ari kuvugwa cyane amise bagomba kuzana n'umwata n'undi ngo mwataka w'umunyazambia ushobora no kubakina ni wa ariko rakarisa ngo akazana umediateur mwiza ubundi ngo burera Rayon Sports ikagisha abakinyi Lorenzo nabo cyabaye ikibazo ikintu kijya kibabaza abafana ba Rayon Sports n'uburyo umukinyi agendera ubuntu Conference. Uyu muzamu rero ngo ni hehe? Ko
conference league cyangwa Europa league gutsinda Lugano ubundi iri muri Europa iri muri Europa league playoff uyu muzamu rero ngo umuntu wa mbere wa mugeze yenda reka tureke kukomeza kumva indi izi audio z'abavandimwe ikintu nshatse kuvuga regardless yuko abakinyi bagera kuri batanu bashobora gutandukana equipe ya Rayon Sports ari kuri nagahinda gakabije kuba fana ba equipe ya Gikundiro kumva ngo ni ibintu bibaye repeat tubonye na narazirayizinze ahise agenda agiye muri sima abafana basigiye bamukumba baramukene haribazwa niki kizakurwa muri Rayon kugira ngo umukinnyi mwiza bafite babe bafite ubushobozi bwo kumuvugumana apana kuvuga ati ngo uruvumbu arashayininze mu kwambere ari yabwiye ko yasuka muri club n'ikintu gisounding ukuntu tubona amakipe burayi abakinnyi beza barabakipinga ni Mbappe ni ekipe ya Paris Saint-Germain irarwana ishyaka ikayisha cyubi kimugumana bakadiringa ibintu bikagenda neza mukinnyi akaguma kwambira ukuntu gera ashobora gutandukana na ekipe ya Sport mu kwambere yego da amafaranga arahari pe urayabonye baranungutse bijyanye na miliyoni bamuguze wongeye amafaranga baba bagiye kubona miliyoni 80 yabara amafaranga menshi cyane bagiye kubona 50 gatwa trane yabara amafaranga menshi cyane ariko bizageza ryari ni ryari ekipe ya Sport izagira ubushobozi bwo kuba yavuga ati uyu mukinnyi ni mwiza reka tumugumane nagenda ari free agent no ikintu kiye kibabaza ni uburyo kibagenda ari free for free bakinnyi beza for free kuki mutoza amavubi ni muvandimwe Frank Spritra uyu mudage kabombo we rwose ibyo byaba ruca abana kuko imyitozo atangiye akoresha abantu urigisha abantu kudribla ngo perere ngufata kuguru gakisha ibyo bintu subyo gukabya pe ni basic skills fundamental skills for academic student abana batangiye kwinjira muri academy bya nibyo batoza ball control dribble ball passing skills rated nibyo ngibyo wabwiye ibyo bintu kubiza no bibwira umuntu nganuze urafata umuntu ngamo are kumana nyagasani sho umva mu Rwanda yenda football ya cyaciritse yenda abandi batoza ni babyumve muri angle yuko turi ku rwego rwase rwo gutangira ibintu kuri fondation dufite fondation yego ibikuta nibikomeye dukeneye abantu babistabiliza bakabikomeza ariko ikindi kuvuga ati nanone dutangiye aze agasuzuguro bintu abantu rwose Ferwafa bayinenze pe bababwiye ko ari umutoza uciritse bijyanye na CV bakavuga ati cyagiye abaye sport director n'imitorezo birahabanye cyane urumva kuba waba team sport director mwiza no kuza ku umukoci mwiza nibi ngibi n'uyu muvandimwe ari kuzira umunisani arize ngo hageze ikimuhire Hassan mbabarira cyane kabisa urikumva ubwo rero nuko gahunda zimeze so reka mparikira ngaha gusa izindi nkuru ndi kuzikwa ko husanyiriza ndaza kuzubahereza neza cyane muri video nziza zijyanye ni n'abakinnyi ba Rayon Sport nyine ubiki bari kugenda batandukana ni byinshi biri kuvugwa kabisa mfite amakuru y'abantu b'indani uburyo cyo turi kuvugana bakamiriza information ibyo byose rero ndaje mbashakisha ubwo kinazambi bakora neza ama video meza nka ibeditingira nka ibahereza icyo ndi kubura muri iminsi ni team yo ya editing ya editorial teams ubundi bindi bintu nka zayibahereza bimeze neza cyane kabisa Santos, T on the mic.